Ikaze bisanzwe akaba ari Mr. Ture kuri buri munota Academy. Niba rwamegeze kuri channel rero gukora subscribe biraba ari inkunga yawe ikomeye. Igesano twiga rero ururimi rw'Icyongereza. Twiga ururimi rw'Icyongereza. Ikindi tukiga ubumenyi bwinshi cyane kujyanye n'akazi. Rero niba ari rwamegeze kuri channel my friend, kora subscribe kugira ngo ntugacika ngo na video dushyiraho umunsi ku wundi. Rero nabatinde uyu munsi tujye kwiga kubijyanye n'urukundo. Ni amagambo 10 akunda gukoreshwa cyane mu rukundo yo mu Cyongereza. Amagambo rero byawe bibabaje kuba waba utayazi rwose kandi ukurikira buri munota Academy. Yes, ni amagambo rero akoreshwa mu rukundo. Ushobora kubibwira boyfriend wawe, ushobora kubibwira girlfriend wawe. Yes, ni amagambo meza cyane rwose. Ushobora gukoresha bavuga ururimi rw'Icyongereza bakunze gukoresha cyane. Yes, amagambo rero tugiye kujya tureba ijambo, turebe n'urugero rwayo, interuro runaka n'icyo isobanuye mu Kinyarwanda. N'abatinde rero duhere ku ijambo n'ubundi rya mbere ari ryo muri kubona ahangaha. Love. Ijambo love ni iki? Love ni urukundo. Love ni urukundo. Shaka urukundo ushobora no kuba inshinga, gukunda. Hano rero tanga urugero, tanga interuro. Do you love me? Urankunda. Do you love me? Urankunda. Yes. Urumva rero niba ushaka kubaza umuntu ngo aragukunda ujya ukoresha interuro. Do you love me? Urankunda. Yes, ahangaha rero yari kumubaza ati ese urankunda? Yes, urumva rero ko rya jambo love ryajemo. Rya jambo love ryajemo. Iri jambo rya kabiri ukeneye kumenya ni irihe. Niba uri bibaza ko uri muri relationship rwose utazi aya magambo, byabibabaje rwose. Reka turebe irindi jambo. Irindi jambo rero ryitwa adore. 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 Adore rero bisobanuye iki? Hano ni stronger than love. Yo hano gukunda umuntu no birenze yo rirenze ya love tusanzwe tuzi. You adoring umuntu. If you adore someone, niba ukunda umuntu nyine umukunda birenze cyane. Yes, hano rero batanga urugero. I absolutely adore you. I absolutely adore you. Ati ndagukunda cyane rwose. Iri jambo rero ni gukunda umuntu cyane byanyabyo. Mbese rirusha ubukana iri ngiri love. Rero ni gukunda umuntu cyane byanyabyo. I absolutely adore you. Ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane rwose. Umva yarabishimanye. Ndagukunda cyane rwose. Nyakubwira umuntu ngo uramukunda byanyabyo uzakoresha adore. Adore. I absolutely adore you. Yes. Irindi jambo rya gatatu rero ni irihe. Care about. Care about. Yes, care about. Care about rero ni jambo ryiza cyane naryo wakoresha my dear friend. Care about ni kwita ku muntu cyangwa se ku kintu runaka. Care about. Hano batanga urugero. I really care about you. I really care about you. I really care about you. Mwitayeho cyane. Mwitayeho cyane. I really care about you. So now girlfriend wawe mwitaho cyane. Boyfriend wawe mwitaho cyane. So mudamu wawe mwitaho cyane. So we mutware wawe mwitaho cyane. Yes, I really care about you. I really care about you. Mwitayeho cyane. Wow. Nizere yuko rwose care about uzajya uyikoresha. Irindi jambo rya kane ni irihe rero. Miss someone. Miss someone. Miss someone rero bisobanuye iki? Gukumbura umuntu. Miss someone, gukumbura umuntu. Hano rero batanga urugero. I miss you every day. I miss you every day. I miss you every day. Gukumbura buri munsi. I miss you every day. Gukumbura buri munsi. I miss you every day. Gukumbura buri munsi. To miss someone no gukumbura. Ese ujikumbura nawe girlfriend wawe? Ujikumbura boyfriend wawe? Yes, niba rero ujye umukumbura ukoresha ijambo mu Cyongereza miss. I miss you. Ndagukumbura, I miss you. Urabona urugero. I miss you every day. Yes. Gukumbura buri munsi. Twakomeje. Ya gatanu ni fall in love. Fall in love bisobanuye iki? Hano gusoma fa dusoma for.
fall in love bisobanuye iki? Kujya mu rukundo. Iyo ugiye mu rukundo uba ukoze ino nshinga to fall in love. Fall in love, kujya mu rukundo. I think I'm falling in love with you. I think I'm falling in love with you. Ndatekereza ko cyangwa se ndumva ndimo gukunda buhoro buhoro. If you falling in love with someone, if you are falling in love with someone, iyo kujya mu rukundo n'umuntu, ntabwo bita biba ako kanya. It happens gradually. Bigiye gahoro gahoro bisikumva kugenda umukunda. Rero iyo utaramukundije na kwijana nyine handi ushaka kuvuga uti reka mbimubwire, ukoresha fall. I think I'm falling in love with you. Ndumva ndi kugenda ngukunda gahoro cyangwa se buhoro buhoro. Uri kugenda umukunda ariko ntabwo uramukunda officially. Yes, twakomeje. Irindi jambo ni irihe? Be in love. Be in love, kuba mu rukundo. Noneho twabonye iriya fall in love. Iyi twabonye iri fall in love, handi kuba uri kujya mu rukundo. Noneho be in love, noneho kuba uri mu rukundo. None uzajya wumva za ndirimbo ajyanga I'm in love, oh baby I'm in love, I'm in love. Yes, nyine ngari mu rukundo. Uri mu nawe, ese nawe are you in love? Nawe uri mu rukundo? Yeah, muraza kudusubiza muri comment niba nawe uri mu rukundo rwose. My friend, biba ari umugisha kuba uri mu rukundo. Yes, hano rero batanga interuro. I'm in love with you. Ndi mu rukundo nawe. I'm in love with you. Ndi mu rukundo nawe. Nyari kubwira undi ko bari mu rukundo. I'm in love with you. Biso turi mu rukundo cyangwa ndi mu rukundo nawe. Alright. Cyaturene indi interuro ya karindwi rero ni iyi. My heart. Mutima wanjye. My heart. Mutima wanjye. My friend, have you ever sent this message to your girlfriend or boyfriend? Yes, if you did it, udubwire muri comment, my friend. Niba warohereje aka message my heart kuri sheri wawe, cyangwa se n'abantu usanga kuri contact names, ugasanga muri nimero hari ahantu handitse my heart. Wabuze ikintu kimwita umutima wawe kubera urukundo agukunda nawe urukundo umukunda. Hano batanga urugero, you have my heart. You have my heart. Ufite umutima wanjye. You have my heart. Ufite umutima wanjye. You have my heart. You have my heart. Ufite umutima wanjye. Nuko umubwira uti ndagukunda cyane. Mbese wantwaye wese. Yeah, you have my heart. Yes, kandi rero ushaka wakohereza sheri wawe. Alright. Indi nteruro ya karindwi yitwa rero forever. Forever. Abantu mujye mukunda guhana amasezerano ngo nzagukunda forever. Ngo nzagukunda, ngawe stay with you forever. Ngo nzahorana nawe iteka ryose. Hari ababikora bakabeshya ariko kubeshya si byiza. Niba rwose ibi bivuze jya ubishyigikira. You have to uphold the promise. Ugomba rwose kwirinda, my friend, kwica isezerano. Yes, hano rero hari urugero ndero batanga. I want to be with you forever. I want to be with you forever. Ndashaka kubana nawe iteka ryose. Ijambo ari kubwiye. Ari kubwiye, my friend. You are very lucky, man. You are lucky. Uri umunyamahirwe rwose. Muri jambo hari umuntu wigeze kuba yari kubwira I want to be with you forever. I want to be with you forever. Ndashaka kubana nawe iteka ryose. Hey, my friend. Ijambo rero ushaka kwandika girlfriend wawe cyangwa boyfriend wawe mu Cyongereza. Yes, trust. Trust. Noneho trust. Urukundo rushingiye ku cyizere. Uburyo umuntu akwizera nawe ukaba umwizera. Ahandi yagiye ahantu. My friend. Wizera uti ntakiri bube. Ntiyanca inyuma. Because I trust her. Kuko ndamwizera. Yes, hano rero batanga urugero. I trust you with my heart. I trust you with my heart. I trust you with my heart. Mwizerana n'umutima wanjye. I trust you with my heart. Umuntu rwose arakwizera n'umutima we wamaze kukwiha. Umutima we urakwizera. Yeah. My friend, ntuzice isezerano. Umuntu nakwizera akagukunda, ntuzice iryo sezerano, my dear friend. Mwizerana n'umutima wanjye. I trust you with my heart. Mwizerana n'umutima wanjye. Alright. Reka tugende rero interuro ya nyuma yitwa soulmate. Soulmate bisobanuye iki? Soulmate
ni nko kubwira umuntu ngo ni roho yawe, umutima wawe, soulmate. Soulmate rero ni ijambo rikoreshwa wita nka sheri wawe izina, ukabwira ko ari umuntu udasanzwe, ko arenze kuba yitwa sheri wawe ahubwo ari roho yawe. Soulmate wagira ikoresha rero mu Cyongereza. Hano rero hatangiye ati you are my soulmate. You are my soulmate. You are my soulmate. Oh my goodness, you are my soulmate. Uri roho yanjye, uri roho yanjye. Hey my friend. Nizere ko uyu murongo hari uwo urajya kuba wabwira you are my soulmate, uri roho yanjye. You are amazing. You are my soulmate, uri roho yanjye. Yes my friend, rero nizere yuko iri jambo hari umuntu ugiye kuba wabwira you are my soulmate, uri roho yanjye. Alright, ngaho nguko rero aya ngaya niyo magambo yo mu rukundo. Rero umuntu ugomba kwiga Icyongereza agomba kuba azi byibuze wakarikira sheri wawe, ukamwandikira forever, ukamwandikira my heart, ukamwandikira be in love, ukamwandikira fall in love, ukamwandikira miss someone, no, care about, adore, that's in love. I love you, like that. Yes, dear ladies and gentlemen, let us stop by here. We will continue because ahangaha ni byinshi tubafitiye rwose. Kaduhagarikiriza ahangaha rero, uwo niba utarakoze subscribe ariko bwa mbere cyo kwica no gukora subscribe, biraba ari ngo yagukomeye. Reka mugende mugire byiza. Hasta la vista.